ineza y'Imana nyuma y'ineza za nyuma y'ibibazo by'abantu hari ineza y'Imana hejuru y'ibikugerageza hari ineza y'Imana hejuru y'abakurwanya hari ineza y'Imana hejuru y'abazimu hari ineza y'Imana mu izina rya Yesu Ya shuti bakunzi Benedata mwitegereza kwizera Yesu TV ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo muri kumwe na Reverend Pastor Niyonzima Claude ndi Kigali mu Rwanda reka mbasuhuze mwese abani muri diaspora abari hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda no hanze mwese muhabwe umugisha w'Imana mu izina rya Yesu ndagira ngo muri aka kanya nkubwire ngo isoko ry'abanzi bawe Imana iraremuye mu izina rya Yesu abanzi umaranye iminsi abanzi bagutega iminsi abanzi bakuroga abanzi bakubabaza abanzi bakwijunditse byaranze ibintu byose byaranze ariko reka nkubwire ngo imarire mu isoko ry'abanzi bawe ndaje ngo dusome utumbwiza bwa Yohana ibice byaho bibiri numurongo waho wa 13 havuga ngo Yesu yinjira mu isinagogi asanga bacururizamo ihene bacururizamo intama bacururizamo inka ibintu byose ni nkuko hanyuma arangije ababwira ngo ni musohore ibyo bintu byose mu nzu ya data ndegera nkubwire ngo rero agaciro kawe nuko so mwijuru akwemera agaciro kawe nuko abaruzi bose bazatsindwa batsinzwe agaciro kawe humura ntacyo kibaye isoko ry'abanzi bawe riraremuye Yesu ari mu isoko abanzi be ndaje nkubwire ngo muri aka kanya ubu umukunzi wa Yesu uri umukunzi wa Yesu uranyitegereza aho waburi hose kwizera Yesu TV ndakurarikiye ngo ukore subscribe kuko uri bubone uri habwa umugisha Imana yakoreye abandi neza nawe iragukora neza aho ibyo abandi byanyuze n'ibyawe niho bizanywa biravuga ngo Yesu asanga bagurisha mu iso bagurisha mu sinagogi arababwira ngo ni musohore abakubita ibiboko biravuga ngo aboheranya imigozi y'indembo y'ibiboko akubita abantu bose abasohora mu isoko ndagira ngo Imana isohore abarozi mu rugo rwawe Imana isohore abarozi mu rushako Imana isohore abarozi muri fiasayi Imana isohore abarozi muri gipoma Imana isohore abarozi mu kazi kawe Imana isohore abarozi muri business ibyo ukora byose reka Imana ibasohoremo abakwijunditse bose Yesu aravuga ngo ni musohoke asohora abantu bacuruzaga mu isinagogi asohora bacuruzaga imboga asohora bacuruzaga ingurube asohora bacuruzaga ihene asohora bacuruzaga ibintu bitandukanye aravuga ngo ni musohoke birakwiye kwa mu nzu ya data ntabwo akwiye kuba mu iguriro ntabwo akwiye mu mwitundiro reka ngwire mwene data abantu benshi bagerageje kukuremera isoko abantu benshi bagerageje kwica amahirwe yawe abantu benshi bagerageje kwica fiasaya ariko reka ngutangarize ngo isoko ry'abanzi bawe riraremuye Imana iremesheje isoko ryawe Imana iremesheje ubukwe bwawe Imana iremesheje business Imana iremesheje amashuri ibyapfuye byose ibitaragenze neza reka bigende neza Bibiliya ivuga ngo nuko Yesu arababwira ngo birakwiye ko mu nzu ya data hakudakwiye kubamo ibintu byo kugura reka nkubwire ntabwo mu nzu ya data ari mu kajagari ntabwo mu nzu ya data hagurishijwe ibitindi byose icyafashe umutima wawe icyafashe urugo rwawe icyafashe business icyafashe urushako icyafashe fiancaye icyafashe abana bawe icyafashe aho ugenda icyafashe ikibanza icyafashe ibintu byawe byose reka ngutangarize ngo iryo soko riraremuye bakuremeye isoko baremye isoko ryo kuguteranya baremye isoko ryo kukwica baremye isoko ryo kukugambanira baremye isoko ritandukanye ariko reka ngutangarize ngo isoko ry'abanzi bawe Imana iraremuye mu izina rya Yesu Imana iraremuye hagiye guterana isoko ry'abakunzi b'umusaraba hagiye guterana isoko ry'abatera haleluya hagiye guterana isoko ry'abaririmba hoziana reka havugirwe hoziana mu rushako rwawe reka haboneke hoziana mu rugo rwawe haboneke hoziana ibyo ukora byose uyu munsi wa none ndatangariza ubuzima bwawe ndatangariza business ndatangariza urushako ndatangariza ibyuwa reka utuye hose hagaragare Yesu reka ibyo uvuga byose bigaragaze Yesu aho ugenda biravuga ngo mbese aho mu byurya aho wubaha Imana mbese aho ugenda aho wubaha Imana mbese mu byo ukora aho wubaha Imana reka Yesu Kristo agaragarire mu buzima bwawe buri soko ryose ryaguteraniyeho
Imana irariremuje mu izina rya Yesu. Imana iremesheje isoko ry'abakunzi bawe. Uyu munsi wanoreka ngutangarize ngo ibitarashobotse cya gihe uyu munsi bigiye gushoboka. Ibitarakunze kwa so kuri Yesu birashoboka. Ibitarakunze kwa masenge muri Yesu birashoboka. Ibitarakunze muri famiye muri Yesu birashoboka. Wagendagenze heshi byaranze ariko reka nkubwire ngo muri Yesu birashoboka. Muri umuririmbyi yaravuze ngo muri biremera muri Yesu biremera. Muri Yesu biremera. Kuri Kwizera Yesu TV biremera. Ibyo ukora byose, ibyo ukora uri wenyine, Yesu arabyitegereza. Hanyuma are mu isoko, mu isinagogi, aravuga ngo hari mu nzu ya data. Ntabwo bikwiriye ko mureme isoko mu nzu ya data. Isoko ry'abanzi bawe riraremuye. Yesu arababwira ngo banzi mwese, maduye inyote, mutoke kanisani, maduye inyote, mutoke kwenye nyumba, maduye yote, mutoke mbere zangu, nataka nitangaze mchana wa leo. Watu waliharibu maisha yako, watu walisaliti maisha yako, waliwa kusaliti wote, hawata kuumiza tena. Chira liye kuumiza, hata kupata. Chira liye kuumiza, hata faruu. Hata faulu. Pokea neema, pokea neema, pokea mafuta, pokea upako, pokea kupona, pokea uponyaji. Chira adui yako, pokea ndoa yako. Haleluya. Naja umugire ngoburu yumusi wa donde. Harineza imana. Haba ineza z'abantu zidahoraho ariko hari ineza y'Imana. Uranyumvura muri diaspora, uranyitege muri diaspora. Yesu ko yararejo n'uyu munsi wano ni kwari. Igitabo cy'Abaheburayo 13:8 haravuze ngo Yesu ko yarari ejo hashize uko yararejo n'uyu munsi wano ni kare. Yesu kama arivyo kuwa jana na hata leo ndivyo arivyo. Yesu uko yararijo n'uyu munsi wano ni kwari. Mwene data mushiki wanje uranyitegereza, wowe urwaye ibibyimba byo mu nda, uranyitegereza ufite ikibazo cy'umutwe, uranyitegereza ufite ikibazo cya divorce, uranyitegereza ufite ibibazo bitandukanye, ariko reka ngutangarize ngo Yesu uko yararejo n'uyu munsi wano ni kwari. Yesu akije wazuye Lazaro, yazuye Lazaro mu bapfuye nawe yakuzura, yazuye umwana wa Yayiro nawe yakuzura, igihe yazuye guriya mukobwa nawe yakuzura, yazuye umwana mupfakazi nayini nawe arakuzura. Uyu munsi wa none byanga bikunda Yesu arazura ibyo byapfuye, byanga bikunda Yesu arashoboye, byanga bikunda. Umunsi umwe nigeze gusengera umukobwa umwe yaramaze imyaka 43 yarabuze urushako, bararambagizaga bakagenda, ariko umunsi umwe ijwi ry'Imana rirambwira, nari ndi mu giterane za Kibungo, rirambwira ngo uhari umukobwa hano afite ikibazo cy'urushako, afite ikibazo cya fiancaye, uwo murambagije wese arigendera. Hanyuma ndavuga ngo hano ndabona umukobwa uteye gutya na gutya, Imana ivuganye nanjye ngo ugiye gushaka mu izina rya Yesu. Uyu munsi wa none tuvugana amaze kubyara gatatu, kubera ko hari ineza y'Imana. Nyuma y'ineza za nyuma y'ibibazo by'abantu hari ineza y'Imana. Hejuru y'ibikugerageza hari ineza y'Imana. Hejuru y'abakurwanya hari ineza y'Imana. Hejuru y'abazimu hari ineza y'Imana. Mu izina rya Yesu akira ineza y'Imana, akira imbabazi z'Imana, akira gukora kw'Imana, buri imbaraga z'umwijima zikurweho. Uranyumva neza aho wabuherereye hose. Humura, uyu munsi wa none urarushye ariko ejo uzaruhuka. Uyu munsi wa none urushako rwaranze ariko ejo uzaruhuka. Uyu munsi wa none ibibazo byabaye byinshi ariko uzaruhuka. Uko bishinyitse ntabwo ariko bishikura. Humura, byashinyikiye mu rushako ntabwo ariko bishikura. Byashinyikiye mu kuburara ntabwo ariko bishikura. Byashinyikiye mu kode bw'inzu ntabwo ariko bishikura. Byashinyikiye muri banki ntabwo ariko bishikura. Uko bishinyitse ntabwo ariko bishikura. Bigushinyikiye ari kureba ariko ntabwo biri bukurume. Reka nkubwire shuti yanjye, ikigutera ubwoba cyose aho bakira gusunikira mu mugisha, hehe, kiye gusunikira mu mugisha. Ndagira ngo mpanure ku buzima bwawe. Buri imbaraga z'umugabo n'umugore zananije ubuzima bwawe zirakurekura. Imbaraga z'abarozi zirakurekura. Imbaraga z'abapfumu zirakurekura. Iz'abacwezi zirakurekura. Iz'anyabingi zirakurekura. Uyu munsi wa none wowe unyitegereza uri kuri Zara Yesu TV, amahoro y'Imana abane nawe, imbabazi z'Imana zibane nawe. Uranyitegereza uri muri Amerika, uri muri Australia, uri mu Bufaransa, uri mu Bubiligi, uri mu Budaye, uri mu Budage, uri mu Buholande, uri Suwede, uri ahantu hatandukanye, ahariho hose uri za Danemark, muri diaspora yose, mwese nabasuhuje mu izina rya Yesu. Nkuza n'ijambo rivuga ngo hawaremewe amasoko menshi, ibirembe byagiye bikuzenguruka ari byinshi, wagiye uzengurukwa n'ibibazo bitandukanye.
ariko nkuzana ijambo rivuga ngo isoko ry'abanzi bawe rirarimuye. Imana igiye kuremesha isoko ry'abakunzi bawe, Imana igiye kuremesha isoko ry'akazi keza, Imana yaremesha isoko ry'ibigiye gushoboka, ibitarashobotse cya gihe ibi bigiye gushoboka by fire by force. Mwene data rero unyitegereza, akira amavuta y'Imana, akira amahoro y'Imana, akira ineza y'Imana, akira urukundo rw'Imana. Bene wanyu barakwanze, bakuvaho barakuzinukwa, ariko ineza y'Imana ntiyakwanga. Ineza y'Imana iracyagukunda, neza y'Imana irakwemera, neza y'Imana iri kumwe nawe, neza y'Imana iracyahari, iracyakora, irashoboye. Yitwa ntihemuka, yitwa ndiho, yitwa ntihemuka. Akira ineza y'Imana. Hejuru y'ibibazo hari ibisubizo by'Imana. Ineza y'Imana iri ku buzima bwawe, amahoro y'Imana abane nawe, imbaraga z'Imana zibane nawe. Yesu wazuye abapfuye, reka zure ibyawe. Yesu watanze urubyaro ku bandi, reka guhura urubyaro. Yesu watanze urushako ruzima, reka guhura urushako ruzima. Nubwo byapfuye ibya mbere, ariko hari ibya kabiri bizutse. Akira amahirwe ya kabiri, akira iterambere rya kabiri, business ya kabiri, amahirwe ya kabiri, gukira indwara, akira gukira indwara mu izina rya Yesu. Yari Pastor Niyonzima Claude, jambo yavuze ngo Imana iremuje isoko ry'abanzi bawe riraremuye. Vuga ngo riremure mu izina rya Yesu. Mana nagushimiye mu izina rya Yesu. Sabi umugisha buri muntu wese wumvise iri jambo, umuhe umugisha. Ineza yawe ibane nawe, igikundo cyawe kigende ku buzima bwe. Mana ndasenze, mpagaritse imbaraga z'umwijima, reka imbaraga z'Imana zikore kuri muntu wese uyitegereza, ureba iyi cano, reka abone imbaraga z'Imana. Urakoze Kristo kubyumva no kubikora. Senze nize mu izina rya Yesu, amena. Yari Pastor Niyonzima Claude, ukeneye ko dusengana nawe, hamagara please 250 7 8 15 97 97. Please 250 7 8 15 97. Kwizera Yesu TV, kora subscribe, ukore subscribe, sabone. Abarundi babyita ngo ni sabone. Ukore sabone, ukore sabone, nukora sabone, ukore share ku bantu bose, ukore share. Numara gukora share, abantu bose waho ubutumwa bwiza, nawe ibyawe birafunguka mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nawe na anabane nawe. Kora subscribe, numara kuyikora uhereze buri muntu wese. Imana ikumere umugisha. Mubyeyi wacu Dr. Silas Kanyabigega Bishop, turagusuhuje mu izina rya Yesu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abakozi ba Kwizera Yesu TV na Radio Kwizera, mwese muhabwe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Yari Pastor Niyonzima Claude, mbifurije umugisha w'Imana aho uri hose. Hamagara iyo nimero nayivuze, dusenga n'Imana. Murakoze cyane. Shalom shalom. Kora subscribe. Murakoze cyane.